Ngo si ibyo gukinishwa bigushumba. Umufungo guri kugura 200 mu mana y'isi n'ibishyimbo tabara umuceri. Uyu muntu yaririmbye iyi ndirimbo yari yasaze, ntabwo yari muzima, cyangwa ahari sinamenya. Ngo mana y'isi n'ibishyimbo tabara umuceri. Mana yanjye, kandi uyu munsi ndagike inzu uko isa nta kintu kirimo ra. Atanyandugiza imyenda sha. Yezu Kirisitu wo mu ijuru, wakomeje uduhereza ubutunzi. Mbasha, ngwino hano. Njyewe? Aho nyine. Njye mani. Ubundi iyo myenda uyikuye? Usigaye uri urusamba wowe, usigaye uri igisambo. Njyewe mbe igisambo man? Njyewe ngo nigiriye i Kigali. Nyine iyi myenda ko utari usanzwe uyifite, uyikuye? Iyi myenda nayitiye, ariko sinzi ko nzayigarura. Ugiye he? Man, njye nigira i Kigali, ahubwo iriya mirimo yose nzaza nsanga warayihinze kuko. Nyanjwegeka ngo ubwire, hari ibintu ukina nabyo. Ariko Kidamu, reka nkubwire ubu. Iki cyaro ugiye gusiga wanduranyije hano uru rugo, urusize ibintu wagira ngo ni ibya gipagani. Ushaka gusiga nyoko mu bigeragezo wagira ni ibya Putini, Ukirene, Uburusiya. Ese man, reka nkubwire. Ako kangubaze, ndabizi ibishwangirirwaga wambaye, ndabizi iyi myenda imeze utya y'abapatoro uyikuye he? Wivuga izi nkweto se zora zizi izi nkweto zavuraga man. Njye nigira i Kigali, ubwo reka nkubwire, kumva we niba ufite ubwenge bwonye ngo tujye i Kigali. Ako wambabariye koko waka kumusiga mu bigeragezo n'ibyo afite ko Reka bitamworoheye. nkubwire man, reka nkubwire, situvukana watuvukana usu ninjye nishimiye ko mama aryamana ameze neza. Banza urebe, banza urebe. Uyu byo ntabwo twabigaruka. None niba kiri kuryama aha, ni ngombwa kugira ngo umusige mu bigeragezo, basi n'ahantu yari ari kuryama naho ahagurisha. Sinzi guhinga, sinzi gukora icyo uragira ngo mbigenze gute? Wabyize urabiki? Wese ko wabyize yabikugejeje ku kintu kiryamana. Yego. Kambe niyicarira. Ariko wowe uri kugenda uri kuvuga ngo ngende naguteye inda, nayigutereye he? Yumvira ba none ibuka cyagi akonyanjwe, dore uko Kirisitu ko ndera inda kuwa mbere ngatera inda kuwa kabiri. Sinabivuga. Wari wabona Reka nate? nkubaze, hari uwo usigaye utera inda zawe? Uretse gatoya ngwe. Usigaye utera inda, usigaye utera inda nyine. Njye reka nigire i Kigali, none nzareba abo bana ko uzatungisha ino mirima ya mama, na mama agiye kumugahita Uyu kwiruka. mukobwa twabikoze. Mama arakwirukana rega, w'ibitinda. Byahingirwa nande? Ubu sikanze ko kubuhinga ibishago kabirangiza, nanjye ninjye i Kigali, nanjye nzajya mwohereza amafaranga. Rero Yikaragiyeho none inyituye hejuru. Ibishanga bya mama birakubyibuhije rero, urivishwa mu bishanga watanze Wambaye imbere, wambaye amahoro, wambaye Reka amahoro. nkubwire, ubu guhera uyu munsi njye ngiye kuba umusitari. Tangira unebereze, nebereza. Imbere wa. Nebereza utagira ngo ni uranduta. Njye ngiye kujya i Kigali kandi ubu ngubu ngiye Imbere. Reka nigendere, ngenda kumenyereye ko n'ibisazi byagutera, ariko ngiye i Kigali ariko. Koko si kandi byanyabyiragiye. Mbese njye wumvaga ndi gukina nawe man, nk'ubwo we kumva we wanze no kunereza, kandi numvishe ko abantu b'i Kigali bakunda kuba batebeje. Nese man, nta n'agapfukamunwa se? Ndabizi wowe ndakubwiye i Kigali sha, ni ukwirirwa uri kuvuga Kureba man. ibintu wagira ndago. Ntabwo kureba man, we menye ibyo nanjye menye ibyawe, uzabona ko nzakurikiza. Si umumana kuko udukingirizo tugura ngahe ku buryo wenda ndari gufata n'umwanya ngo njye kugura utwa 200. Udukingirizo twa 200. Tuza Putin wewe. Mara ubu ngubu nahita muteza polisi bakahita bagufunga ubuziraherezo bwose. Uneza iki? Polisi. Polisi. Kubera ko uje ukangwaho. Kubera ko uje ukangwaho. No. Bamubwire wasibyo. Nanagukubite se. Nanagukubite. Manje nuko ushimara wewe Petero urimo uranibyimbya se. Uri kurega gatuza. Njya nuko ushimara ubundi twari guhanga. Ko rwangana paka kurame. Uhangana nani? Uhangana nawe. Nawe wamufatirana abantu ma. We Petero. Nanagukubite se. Asumubita ikinima byarangiye man. Wakuze sha. Dufite ahandi tuzahura ariko my guy. Ahandi tuzahura. Dore mu Petero niciye umunsi. Petero noneho. Ewe kaboyi. Mutwe w'igihangara kibi. Garuka hano. Aya masaha utaje sahingaye ku buryo wagera hano aya manywa. Urakuye. Ndumaze kuba umusore se. Ubu ngubu buriya urarebye ubona yuko mbese nari nagiye mu murima. Ako mwa yuko mwamuhaye amahoro basi. Warangije kuvuga se? Mbere niba warangije kuvuga. Washobora ukarivamo ukazajya wirirwa uri gukora ziriya nzina. Ushinzwe iki? Warambyaye. Nyine warambyaye bisobanuro warambyaye. Ndago nakubyaye ariko ndago wakwigira ikigomeka ahangaha. Ndagura inyuma. Mbabwire sibyo? Uri mama? Ndago ndi nyoko. Uri papa? Ndago ndi dupfana iki? Mvugana. Abanyamagambo yirura ntacyo ushinzwe. Ntacyo ushinzwe. Noneho nange mbwira ngo ukamba nimbanga noneho nawe ndi winjira. Ikamba. Ndakubwiye ngo ndago wakwinjira muno sobera kweshoresa. Arangwarora. Uku ni kubyinda abatuza ndabona ni kwaso. Ari kwanyo. Niyo hataba mu rugo ndakubwiye ngo nyamara. Ari ni wawe igitumye ava kushura ki? Wari kushura. Wari kushura. Wari kushura. Ava ubwiye sibyo? Deba. Ay, kamana data we. Deba. Wowe sibyo? Wowe ntabwo uciye sibyo? Ujye ujya guhinga sibyo? Urebe n'ibindi ibyanjye ubirebe sibyo? Mbabwire. Wowe Oya. Dupfana iki? Ndaginda dupfana. Wowe kushuri urakureba. Urakureba. Oya. Oya ndaginda ubindebo. Wowe uzamo. Wareka gukomeza kumbura kuri izo ngo ni wareka gukomeza kuzingubi wongera ngo no wibinywa urukungu bitazi warambyaye. Wakomeza kukungubira. Urareba nuko ndarabivuga n'amasaha gose gukuguta. Mbabwire. Bazure. Uzongera ungoro none uzabibona. Kukunda uruza rwazetuye ibinwa none ruri kwigira ngo abazitara. Shahuwe. Ubwo nanjye nijyo nzi icyo ndafata umwanzuro, hano nanjye ndafata umwanzuro. Ndafata umwanzuro. Wirirwa barambondagura, noneho narangiza ngahita mba no mu bihuru, barangiza bakamba. Bimeze bite kuri kuri? Shaho umwana we, mwebwe wenda nuko muba mwaribasiwe n'ibimogi. Bambondaguriye hano, ndagura ukuntu kundi. Iby'urumogi bireke. Ni rugukubise. Uri kumushaka se ngo nawe uramwishyura. Uburyo bagukubita ukarira nta wundi muntu usa hari wundi. Uri kumushakira iki? Nashaka chéri wanjye nimba arimo wamumbwirira. Nawe mwebura. Byihorera kumbwira abandi barimo. Uri kubashakira iki hano? Hano ni kwa Siko. Kidama cyangwa kiri he? Agereke ko z'uburanza atagurikira mu matwi. Ati wowe nanone se? Ushaka icyana. Muraziranye zi kandi? Nje kureba Claudine nimba. Claudine ni uwanyu se? Ni uwa so n'uwanyu? Ari munsi. Wangubise judo ndakwihanira ku muntu, sibyo? Ati nawe uragukubise shawa se. Yongera umutikure niba none niba yanakomeje no kuguta ukongera umutikure. Atazanagira ngo uzi ko wenda afite kuzagira ngo wenda ngo Ati tuze rero tuze. Ngo ni shawa, ngo ni shawa, ngo ni shawa. Yego. Claudine Claudine ni uwanyu, ni uwanyu. Mbese wenda ngo urukumbi intambara ziri kubera hano. tuze. Akagaro gashyize he? Waza ukabireba mbere. Ahubwo yimba ari munsi. Mwako mwabagabo mbura mugiye Wakubisha umugabo. Mwako mutwe burareba bireba ukuntu uhisumburagura. None ariko mana data we. Have man, yeah. Ibase ndi kukibwira. Hey! Bagukubita zikwice. Nawe se. Mana cyane, mana cyane. Kubita. Bro, man. Ngegera ngiyi. Yari yibye ibitoki. Cyo. Nari gukumbuye maze. Aha, ibintu bihize bigwa mu ruhurirane. Urasa neza chéri. Mbega ujya i Kigali ni heza. Kigali ni heza. Kura. Uraziranye. Uyu ni chéri wanjye. Ni chéri wawe? Ni chéri wanjye. Usiga utuzaniye ingegera mu muryango wacu. Eh. Uyu se ni ingegera Imbwa, ariko reba yari yibye igitoki. reba ukuntu aba yambaye, reba iyi saha. Uramuzi? Yari yibye igitoki. Ndamuzi, uyu ni chéri wanjye kuva kera Ni uwahe? kandi. Ni uwahe? Ni uw'ikigali. Afite agakundi. Reba izi ekuteri. Nagari hano muri gato. Ntabwo ari ingegera ni uw'ikigali. Ati ntabwo ndi ingegera sibyo? Ntabwo ari ingegera, ariko ubona ukuntu ari gusa. Ntabwo None ndi ngo ni ingegera chéri yacu. Bombye. Eh. Ibintu uzazana hano. Reka sha toka. Ndagubona. Ubwo bwose baba banyeneye man. Mfite ibikoma mu mutwe gusa kureba none nge. Uru rugo ni urwacu ni urwa nyoko. Aha. Nta n'isoni Na mukanya. Wowe Ni byiza. Nimujye murambata uko mwiboneye cyo koze nanjye. Hari igihe isaha yanjye izagera. Hari igihe isaha yanjye izagera. Igihe wenda kikaba. Maze nange uyu munsi ndago najya guhinga kirajya guhinga kari agashamba. Urukunyumva ko watangira kukuvuga ngo ndago wumvishe. Ikumbwira. Shikira kano nari nasigaje agashanga hariya hepfo. Uyu munsi ndago nange Umusitari najya nkanjye guhinga. guhinga nkanjye. Ako mutwe ibintu nyamara wigize nyamara bizakugora. Bamubwire manuka ureba muri iki gitondo ubyuki. Twajya ngo uri umwaka umwana. Ese ngiye kubera ko imba mudashaka kumbereza agaciro kawe. Ni wowe ugomba gukora urakuze. Kubera icyo utakora weho. Njye nawe njye ndacyakeneye gukura sha. Nta kibazo nibyo si nabyo tubishwanira. Ntari. Iminsi izagukaraga, iminsi izagusaba ikintu wayimye. Oya nta na kimwe winega iminsi sha. Winega iminsi. Bo ibijumba byarahise. Si uko wabihashye se. Wasanga uburwa ntabwo utasanzwe wabimaze. Utazagira ngo ni ngacyagihe ubuho ibyo bitwi nabikweshe bana dore ukuntu kimeze. Aga ni ibigaraviye byo kubakisha beto. Reka njyeyo ariko icyo nzi cyo ibyo bitwi aga ni ibigaraviye byo kubakisha beto. Icyo nzi cyo sha inzara izagukonoza uzamenya agaciro k'isuka. Kanigende. None nzakora iki? Nzakora iki? Kidama! Mana we, Kidamage, mana yanjye, Kidamage yabimaze. Nyirute mudugu. Abakozi. Isaha ni sawa kabisa. None se ko ndeba urimo wigorora, bigenze gute? Kidamage, ubireka. Ibibazo byo mu rugo nyine. Banyu barahari se? Ariya mu rugo ni abahari, aho ushaka cyane se. Nabashakaga. Ntakiriho kabisa. Abarimo. Ni abarimo. Kiriya cyondo se mwagiteye kuri iyi nzu ryari? Bagiteye burasi hashize nk'icyumweru n'ibyumweru 2. Mufite icyangombwa cyo kuvugurura se? Mudugudu, ibintu wabibaza papa kabisa. Ndabashaka mbabaze impamvu bari kuvugurura nta cyangombwa. Nta kibazo. Baba bashaka ukabavugisha. Baraza ryari? Urumva yaragiye gushaka amafaranga ngo amene yogosheshe, yaragiye kuyareba kwa murokore, niyo yabyukiye na saa 12. Yarambwiye ngo iyo ntabwo najya ku ishuri natiyogoshesheje kubera n'umusatsi wawe ntabwo nawigana. Mbese sha, umusore ugeze mu myaka nkawe wawe uracyaka igiceri cyo kwiyogoshesha? Oya, ndacyari umwana. Shaka ibiceri, jya ushaka ibiceri ufashe ababyeyi bawe. Mudugu, nta kibazo byakemura. Ariko bino bintu turaza kubisubiramo, ubabwire ko ndi Bitaho kabisa. Umva, ubu nabasenyera. Aya nta kibazo, wowe se ko ugomba kwigana na papa? Oya, nzaza tubiganireho kabisa. Ya. Ya. Oh, King Stone shamara. Niyo ko utari bumenye mu rugo. Ese nayoberwa, man? None se? Cyane nzi ko wagiye muri bwa bugoryi ngo ni ku ishuri, wallahi. Ejo yagiyeho mu gitondo mpita. Kubera iki se kandi? Simubizi mwana. Si ishuri wowe. Nawe warakatiye se? Nawe urarikunda ishuri se? Sasa ubizi ko njyana Ndaryanga ngiye kuva. None se ufata agatebe turebe. None se cyane fresh nyine tu. Naguze umwaka wawe muri iki. Wowe se kandi je? Ni se ubwo wowe kumbyukira igihe byageze mu gihe. Man, nyine nari kubona mu rugo ari ibisazi, ndavuga ati kanjye kureba inega yanjye. Njyewe ndabyutse, sibyo? Ndabyuka, maje kubyuka, ma ndebye mu nkundi. Cyangwa mwana kakajama ikidama gisa umuntu. Rwa rujama rwiyambajwe ikote n'ingofero. Ndamuzi. Man, nsanga ibintu byose byabimaze, man, kandi ntabwo nari narangije. Kanyumvira wawe n'ukuntu namvuye mu rugo mvuze ati kanjye kureba inega yanjye, wenda ndasanga ikijumba mu nkono, wallahi. None ubu ndaraburisha. Ese ubu turi kumwe iki? Twikomereze nyine, tuvemo tujye kureba ukuntu. Ufite ahantu hashyushye se? Sinzi se. Kangazana sha, nawe buriya bugoryi ngo ni ukwiga. Se ko papa wawe yize ntiyakubyaye, mwana? Cyatwara katiye, man, ibyo reka nyine aba. Kakiriho urugi. Genga aho kwa tuzo twikomereze, man. Nawe se buriya bugoryi ngo ni ishuri, n'ubu nta kintu wabibuze. Oh, hosto. Samutwe. Azo fresh se. Ariko aka kaniga kushe nagutumye iri wari. We Stone, reka nkwereke, sibyo? Stone, none se yaragutumye. Cya gishyashya muri gihugu kiri. Ntabwo ari cyo watumye se? Arwana rwambwiye ngo rurazana ibiceri ngo yagafashe kamwe. Nawe kushikama. Ntasobanukiwe. Twanike. Amanza cyagiye kuzana agapisi. Tugitegereze se? Twaba dukwamye hano akaza akatubwira. None se ahandi bimeze bite, mwana? Rase, skole imeze bite? Esikuru ntarakatiye mperuka yo kuwa mbere. Ubundi sikuru njye mbona ari biri hasi. Karitsiye hari icyana kiradedera noneho mu mutwe. Ariko baracyakwicwe cyabisha we. Memeri yazanye ibintu bya danger, mpita mucomoka. Maze kumucomoka mpita hari akaniga katumye nkuramo itatu waruniwe, niyo mpamvu ubona umutwe zagiye haye, ariko bivuze ngo utantambajeho nahita mfatamo muraho ko mugire mu karoringi. Urafata se fresh? Ahubwo dodoya turi no mujeri wawe. Ahubwo tureka ngo sibyo. Nusi nusi wa mupeti, mwana. Wa mupeti si ubona ari muzima mu mutwe. Afite kuzaba duteza. Aya ntabwo yaziduteza imbere. Si peti kuba utari kwibaruza ariko muri gihe. Urwo rwarumye natuza mbere. Aho tuza. Turi. Ndashonje pe. Komande mucekike man ko Watuzanye nande tiri hano man. Super wallahi. Cyane. Mana we. Naruca abana. Yewe. Uyu ngo witonze ngo witonze. Uretse tugura ikintu. Ese physique Physique ikomeye. Stop. Physique irakomeye. Mudugu nta physique urayizi. Hagarara. Physique nawe urayizi. Hagarara. Bite byanyu? Kuki muri hano? Y'amasomo. Kuki mutagiye kwiga? Ko turi mu bintu byo kwiga. Nimumbeshye, muze, nimurenga ahangaha, muze tugende. Twe baba babohereje, twari turimo, baba babohereje twiga. Muzamuke, muzamuke, muzamuke mujyane ku kagari. Tugende ku kagari. Tugende ku kagari. We, tugende ku kagari. Wowe urancika. Tugende ku kagari. Tugende.